Irani ifasha amato yayo karundura nayo ibwira leta z'ubumwe za Amerika iti mwagiye mudusomoza kuva mbere ariko noneho ubu turiteguye tuzanya amato yacu ahantu hitwa Canal ahangaha Canal niho muri Canal ni mu bice byo hafi cyane nkuko musanzwe mu va mbega nka Brazil ni ukuvuga ngo amato yaba Iran bayoherije hafi ku mugabane wa leta z'ubumwe za Amerika. Gusuhuje nanone ngo hayi ikaze kuri RwandapaparazziTV Ndebe Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya mpaka kugeza tuyasoje. Uwiteka kumere umugisha wowe tubana kenshi mu makuru kandi tuba turi kumwe utajya kwemba kuba uri kumwe natwe kenshi tuba turi kumwe kandi tujyana gatanu kuri gatanu. Uwiteka akomeza guheza agire muvandimwe ndibaza ko tugiye kujyana noneho tukarebera hamwe ibikuvugwa kuri iyi si ya Rurema. Niba uri kwerekera mu bice bya Musanze uvuye mu ntara zitandukanye ndetse ukabona kujya mu majyepfo aho ngaho wibukuce muri gare ya Musanze urahita ubona alimentation imaze kuba ubukombe yitwa La Victoire urakirwa na Jean Claude hanyuma ubundi akwiteho aguhe keya akuguhahe ibyo ushaka noneho ubundi ubitware nimukagere mu rugo nta kintu mutwaye mwagiye amasafari kirazira kikanaziririzwa. Tuyihute kwinjira mu makuru. Irani ifasha amato yayo karundura nayo ibwira leta z'ubumwe za Amerika iti mwagiye mudusomoza kuva mbere ariko noneho ubu turiteguye tuzanya amato yacu ahantu hitwa Canal ahangaha Canal niho muri Canal ni mu bice byo hafi cyane nkuko musanzwe mu va mbega nka Brazil ni ukuvuga ngo amato yaba Iran bayoherije hafi ku mugabane wa leta z'ubumwe za Amerika ndetse bavuga yuko nabo bagiye biteguye yuko ubu ngubu batagomba kongera gukangwa na leta z'ubumwe za Amerika bababwira ngo basubire inyuma ngo bo kugera muri bino bice by'umugabane wa leta z'ubumwe za Amerika ngo nk'ubushize nkuko babigenje ubu ngubu ntabwo bagomba gusubira inyuma niba biyemeje guhita bakomeza bajya muri Canal byanze bikunze barahagera ndetse mbere yuko bahaguruka babanjije guteguza leta z'ubumwe za Amerika se banayibutsa nayo ukuntu igenda yibonekeza igenda ku migabane y'abandi ndetse ikagenda ijyana yo n'amato ntihagiriwe uyikoma mu nkokora ndetse rero nayo bamaze kubiyibutsa nibwo bayibwiraga yuko ndetse n'inyanja zo zihereranye na Iran nazo Amerika izoherezamo amato yabo rero n'aba Iran nabo biyemeje guhita bohereza ku mugabane w'i Burayi ngo nta kintu bazabangamiraho na kimwe nta n'ubwo bagamije kuba hari igihugu bashaka gutera ubwoba ngo ariko nabo bafite uburenganzira bwo kugenda kuri aya mazi ari hafi na leta z'ubumwe za Amerika rero ngo ibyo Amerika ihitirukana azitaraba kuhagera ibi barabyanze bavuga ko badashaka kubyumva mu matwi yabo ndetse baravuga bati turagiye kugaruka tuzagaruka tuvuye muri misiyo yacu tugiyemo niba ari ubutembere n'ubutembere niba kandi hari n'ibindi bitujyanye ubwo nyine nibyo icyo tudashaka ntabwo dushaka kumva leta z'ubumwe za Amerika ikomeza kudusakuriza itubwira ngo mwaje mu bice byacu kuko hano tugiye kuba turi ni mu nzira nyabagendwa buri muntu wese ufite ubwato ashobora kunyuza rero na leta z'ubumwe za Amerika imenye yuko ibikora n'ahandi natwe ubu ngubu niko tugiye kubigenza. Iran ntabwo muri ino minsi yarasaze ndetse yarakataje mu buryo bugaragarira isi yose aho isigaye yereka Israel na leta z'ubumwe za Amerika ko basa nta n'ikintu bavuze imbere yayo ni ukuvuga ngo baravuga nabo bakabasubiza bakavuga nabo bakabasubiza ni ko umuvuno umeze nta bwoba baravuga bakabasubiza ndetse baniteguye ngo no guhita basubiza leta z'ubumwe za Amerika mu gihe yashaka kugerageza gusa niba kanga ibirukana ngo bariteguye kugira ngo babe bashobora gusubiza leta z'ubumwe za Amerika. Reka dutega amaso aya mato turebe
niba leta z'ubumwe za Amerika tazayirukankana ikayasubiza inyuma. Nanjye ndahari gatanu kuri gatanu kugira ngo nze gukomeza kubikurikirana nk'uko bisanzwe. Uwiteka akomeza abane nawe, turi kumwe. Reka rero tugaruke kuri izi breaking news n'amakuru mashya cyane asohotse, akaba asohotse mu itangazo ryashyizwe hanze n'ibitaro bya Caraes Ndera. Itangazo rigaragaza ko Karasira Aimable afite uburwayi bwo mu mutwe, bityo rero nk'uko turaza kubigarukaho, amategeko akaba mwemerera guhita arekurwa ako kanya akajya kwitabwaho n'abaganga. Tugiye gukomoza rero kubijyanye n'iri tangazo muri iyi nkuru yacu. Nongeye kuguha ikaze nkanakwibutsa ko byoroshye cyane gukomeza kubana natwe, no kuri bo hasi handitse subscribe. Ibitaro byita ku bafite ibibazo byo mu mutwe Caraes Ndera byemeje ko Karasira Aimable uzaramba wahoze ari umwarimu muri kaminuza y'igihugu cy'u Rwanda kafite uburwayi bwo mu mutwe bukomeye cyane kandi kakeneye kwitabwaho n'abaganga bya hafi. Ni mu ntangiro za Mata uyu mwaka turimo 2023 nibwo urukiko urugereko rukuru ruburanisha ibyaha mpuzamahanga n'ibyambukiranya imipaka ruherereye Nyanza rwategetse ko uzaramba Karasira Aimable akurikiranyweho ibyaha birimo ibyo gukwirakwiza amacakubiri, guhakana no gupfobya Jenoside yakorewe Abatutsi, yoherezwa mu bitaro bya Caraes Ndera agasuzumwa indwara zo mu mutwe. Ni nyuma y'uko bisabwe na Karasira ubwe n'abamwunganira bavugaga ko afite ibibazo bikomeye cyane byo mu mutwe bikeneye kwemezwa na muganga n'imbere y'uko akomeza kuburana. Nk'uko rero urukiko rwabisabye Karasira yakorewe ibizamini by'ubuzima bwe bwo mu mutwe tariki ya 19 Mata ni muri uyu mwaka yo mu bitaro bya Caraes Ndera, nk'uko ibaruwa kuri ubu ngubu yamaze kujya hanze ibigaragaza. Isuzuma ryakozwe na muganga ryasanze Karasira Aimable afite indwara y'agahinda gakabije. Ibimenyetso biragaragaza ko kuri ubu ngubu Karasira koko afite iyo ndwara nk'uko muri iyi baruwa bigaragara, kuko baragira bati ibimenyetso agaragaza bikaba birimo kubura ibitotsi, kwigunga no kudaha agaciro ibijyanye no kurya. Ibizamini bya muganga kandi byagaragaje ko Karasira arwaye diabete ituruka kuri ibyo bibazo byo kwigunga n'agahinda gakabije twavuze haruguru. Indi ndwara rero muganga yagaragaje kuri Karasira Aimable nayo rero ikaba indwara ngo yo kudaha agaciro abandi bantu, gutinya abantu no gushaka kwerekana ko abandi icyo bashaka ari uku kugirira nabi. Ikaba igaragara rero kuri uyu Karasira Aimable ufite iyi ndwara akunze kugaragaza amahane iyo hari abashatse kumwegera akaba yabatuka kubera impungenge ko icyo bagamije ari ukumuhuta.